Rwarika. Sa urama ibiryo, njyewe ntabwo byashoboka, njyewe ndajya hehe? Ndajya he? Rwane. Eh? Umva nkubwire, tuvuge neza. Sibuka ko umugabo wanjye yambwiye ngo niyongera kukubona azagukubita. Yagiye gusenga. Oya, ndi kukubwira, suzi ko yavuze ngo niwongera kwinjira mu gitanda Yavutse ryari, ko saa 5 nubwo yari atwite? Yavutse ryari? Nde wavutse? Uwo nguwo uri kumbwira. Ndi kuvuga ngo umugabo wanjye yavuze. Yavuze. Yaravuze ngo ntuzagarukire hano mu gipangu. Kubera? Nyine ntabwo agushaka, ubu uzajya ushaka ahandi ujya kurya. Nyambo, ubuse ni wamunjyanisha ukamumpera ibiryo? Njye ikibazo mu rugo ntabwo aba ashaka kwaza kubera haba imbwa. Cya kibwa cy'iwanyu shanzagiye nyina. Atinye Ariko utinye nta nubwo iryana, nushaka uze njye kukuhera ibiryo. Ninjya. Urihangana. Utinya imbwa ikintu kingana gutya? Imbwa yaguhanye kurebye nawe. Nawe ukayiha mukase. Mukase? Ii. Imbwa yawe ifite mukase? Ii. Imbwa sigira mukase. Eh, hano kuyabe twitajyanye niba niyo nshiramoka. Sha, nakwumvise waratwifatiye hano. Kariya kabwa kacu, kubera ko kataryana rero, araza nta kintu kaba kamubwiye, niyo kamoka. Kariya kameze nk'agapupe. Iriya se ni imbwa? Uzi iyacu noneho iyo itakuzi, kugira ngo winjire mu rugo biragora. Sha, ndashonje. Shagwari, ni ukuri kumana mbabarira w'ingerageza. Urabizi ko nakwima ibiryo, ariko kuri iyi nshuro, aho kugira ngo umugabo wanjye nkureho umutwe nk'uko yabivuze, ntabwo wongera kwinjira Cyangwa hano mu gume hano gipangu. ugende ubimuzanire. Eh, ngume hano. Amusange hano nanone. Ndajya kubirira ku muhanda. Oya. Mu rusengero. Uribuka cyagiye nkuzanira capati Kwa muganga? ku muhanda, ukuntu yaranyishe? Ndajya kwa muganga. Gwari, noneho ntuzajya uza kuri iki gipangu, ujye ugenda muri biriya bipangu bindi aba ariho usaba ibiryo. Njya kuryama. Kurya. Eh. Uzajya ujya gusaba ibiryo muri biriya bipangu bindi. None se wajya ubwira umugabo wawe ko aba yaje kureba peri wenda? Kumana ibiryo byawe. Usibye Na nzoga nzonyo. Aha nawe ntukajye udashima. Ato nimire nzoga. Basi ntuzabona, ntuzatinyuka imbwa, uzaze mu rugo nk'ibiryo cyangwa izabanze kurya. Aryo muriro. Yego komanda.